uvuga ko ashoboye n'uwemeza ko adashoboye, bose ibyo bavuga biba ari byo kandi bose n'abagaciro. Ubumenyi n'ubushobozi nta mupaka bigira, ni nk'inyanja, uwo azi kandi ashoboye bimwe gusa n'udafite icyo abiziho ibyo ngibyo cyangwa ngo abishobore, hari ibindi nawe yaba ashoboye cyangwa azi. Ubuzima bwawe nta kindi bushobora kuba cyo uretse iki ibitekerezo byawe bibuhindura cyo. Ubumenyi nyabwo ni ukugira igitekerezo gifatika ku ngano n'ikigero byo kutamenya ufite. Uhitamo kubaza abarinjiji n'umusazi mu gihe cy'umunota, naho utabikora we nuko aho riteka. Urugendo rw'ibirometero ibihumbi buri gihe rutangirana n'intambwe imwe yonyine, iya mbere. Nuhitamo gukora akazi wishimira ukunda, nta na rimwe uzakora ngo urushywe nako. Uburu gutekereza kuri we, uwo gutekereza kwawe kukugira we. Guharanira utunyungu duto twa hato na hato bihinduka igihato kukugera ku ntego ngari no kwaguka. Abantu bose ni kimwe, batandukanywa n'ingeso gusa. Ujye wiga, ushishikarire gushakisha buri gihe, ntuzabirambirwe. Wibaze unatekereza buri gihe ku byo wungutse ubisesengura, ibyo bikore bitinde kandi witonze. Nurangiza ushyire mu bikorwa amasomo bikuyemo. Mu guca kenge uzamenya ko tugira ubuzima bubiri, ubwa kabiri buzatangira kuri wowe umunsi uzasobanukirwa neza ko tubaho rimwe ritagira irindi. Umunsi uzibwira ko ari wowe usumbye abandi ubwenge aho uri, uzahita umenya kuri aha atariho, aho utari ukwiye kububarizwa. Uzagire neza, nurangiza urekere aho ngaho, nta kindi ukwiye kubirenzaho. Ntuzanategereze ko hari inyitura n'iyo ari yo yose, uba ukwiye kubivanamo. Hatagize ukubeshya umuntu buriya kugira ngo yimure umusozi, uko biri kose azahera kukuvana hamwe utubuye duto duto tuwugize atwerekeza ahandi. Nicyo gikorwa cya mbere azakora, ntabwo ari ukunyegageza umusozi. Hamwe azatuvana naho umusozi wahoze, ahandi naho yahisemo kuwimurira. Iyo bimaze gusobanuka neza, nta no gushidikanya na guto gusigaye ku intego idashobora kugerwaho. Si intego uhindura rero, igihinduka n'uburyo n'ibikorwa byawe mu kugerageza kuyigeraho. Intego iyo ngiyi ihoraho, wigira icyo uyihinduraho na gito. Icyo ubwenge n'ubumenyi bimaze cya mbere ni ukubigira ubwabyo, bisa n'ibihagije. Ako ni akamaro ubwako gahagije, ariko hakiyongeraho no kubikoresha mu gushyira mu ngiro kwa kubigira. Kwishima kumwe gutwikira imibabaro igihumbi ni kamere muntu. Ahakirizwa itara uzahashakishe ryaka. Nubona umuntu mwiza w'ibikorwa bikwiye, icya mbere uzatekerezaho kizaba uko wamera nkawe, ugahinduka nkawe. Ariko niba ari uw'ibikorwa bibi, wiganisha na gato ibitekerezo byawe kuri we, urata umwanya, byigarureho ahubwo ubwawe. Noneho utekereze ku bubi n'intege nke byawe, nawe nicyo cyonyine byakumarira. Njye narasinziriye rimwe ndota ko ubuzima ari bwiza, ariko nkangutse naje gusanga ubuzima ari ukugira inshingano no kuzubahiriza. Bazahora bahindagurika kenshi, kandi ntabwo bahama hamwe ngo bahore ari bamwe. Abazahitamo guhama mu buzima bwiza bw'insinzi n'ubumenyi nyabyo. Ubwenge buke buhora ari uguhangayitswa n'igisenge cy'umuturanyi cyuzuye umucucu, umukungugu, wowe usize inza rwivanze n'ibishingwe byenda gukorera imborera mu ntanzi n'amarembi wawe. Uzafata ikigeragezo n'ibigora mu buzima muri ubu buryo. Intare igambiriye kukugirira nabi izakwirukaho. Nubasha kuyihungira mu bushorishori bw'igiti idafite icyo yakoraho,
nta kindi kizakurikiraho kitari ukuba kureba byose nayirimo wibereye mu kirere bizahindukira ibirori bidasanzwe amaso yawe n'agatwenge ku munwa kugira ngo bigerweho bizasaba bitatu guhoruzaho igiti giherereye ugahora ushobora kwihuta bihagije ngo hagerere igihe nyacyo ndetse n'ubushobozi buhoraho bwo kurira ntuzaterwa isoni na rimwe no gukora amakosa ngo ayo ngaya abe ariyo uhindura ibyaha kuko ibyo atari byo usumbya abandi ubwenge n'ibitekerezo n'ubasha kugenzura yavuga akabigendamo gake buri gihe ayo ni amagambo nyamara mu bikorwa uyakanyaruka boshye umurabyo wowe uzikari hano ubwawe urangwe n'igitsure kitagabanije ugomba kwigirira mu nyifato unicira ubwawe imirongo ntarengwa ikomeye kandi ubyubahe nyamara ku bandi uhuru ugabanya amarera batunga intoki zigira ibyo zibashinja ngo badakora nkawe icyo gihe uzabana n'abamahoro uri uwo wahisemo kuba we wa wundi unashoboye cyane n'abaraba ari bo abo bahisemo kuba bo bashobora no kuba munsi yawe mu bitari bike ibyo ntacyo bizabatwara nawe ntacyo byose ni ikibazo cy'amahitamo no gufata ibyemezo bibereye buri wese si wowe wikoreye umusaraba w'inyoko muntu ngo uhindwe ibitugu n'uburemere bwo guhindura buri wese mu ishusho yawe imihanda y'isi imaze iki iyi ndege n'ibyerekezo gusa ntahaganwa nta n'umwe muri yo ugena iherezo ry'urugendo uko watekereza ko nta mwanya na mucyo ugira cyangwa wasigarana mu byo ukora bya buri munsi uzahitemo byanze bikunze gushaka umwanya wo gusoma cyangwa kumva ibindi kandi bishya buri gihe bitaba ibyo urarambarara mu bujiji wahisemo kwitangiriza ubwawe maze utuze bukugeze iyo busanzwe buganisha bahubu uharire n'umwanya kugutekereza ahazaza ibyashize n'amateka amateka yibukwa atanga amasomo y'inyifato kuri ibi bihe y'ibihe by'ubu uri kubaho n'inzira buri gihe zubakirwa ahazaza naho ibyarangiye ibi bibarizwa buri gihe mu gatebo kadatabwaho umwanya k'impeta gihita agira icyayihindukaho na gito iyubahe abandi nabo bazakubaha nta kabuza abatazabikora bizaba ari ikibazo cy'igihe gusa kwiyubaha kwawe uzabikomeza bibasunikire nabo kubikora ku ngufu kukubaha kugirirwa inabi bisa naho nta kidasanzwe kibirimo ku bantu ikibazo gikomeye cyabibamo kuri wowe wagenje gutyo ni ukubibamo no gukomeza kubyibuka kubiha umwanya wose w'ubuzima bwawe icyo ni cyo kibazo si ukugirirwa nabi ndabizi kandi biranumvikana mu buryo karemana abantu ni bamwe kubihakana byo bisa no guhakana ukuri nyakuri nyamara nanone ikindi nzi ni iki mu migenzereze abantu aho bazahora batandukanye si no gutandukana gusanzwe ahubwo barahabanye uzahore wiga nk'ufite ibyo ashakisha kumenya atarabona cyangwa utewe ubwoba no kutabyumva bifite impande ze kandi ari ubumenyi akeneye gushyira mu bikorwa ntuzashishikazwe na gato no gushakisha ubucuti kutagira icyo akunguramo ubumenyi ubutunzi n'ubwangamugayo buri gihe ufata umwanzuro wo kurira kuko ufite abaguhoza n'abakugirira impuhwe ntabo uzahora uvuga kuko wumvwa uzahora numara kumenya neza ko nta witaye kubyo uvuga ahubwo hari n'abagize intego kutabyumva gusa ugaragaza ko urushye utakoze nyabyo naho ubundi uzahora nanone nukora koko kimwe nuko ugaragaza ko azi ibisubizo byose wari utarabajijwe uko bikwiye uwakemuye ibibazo uwo nawe ntabyo yigeze ahura nabyo habe namba udashaka cyangwa ntabashe kubabarira abandi ni ikiraro nawe ubwo agomba gucaho abahisemo gusenya wazambukira he abazi ukuri ntabwo bahwanye n'abagukunda kandi itandukaniro hagati ya bombi ni rinini bitangaje mu isi usumba abandi mu bantu n'utekereza ku nyifato zo kugenderwaho indangagaciro zubahwa kandi zidakwiye gucibwa impande naho abapfayongo mu bandi bose
ibitekerezo byabo ntabwo birenga umunezero no kwishimisha bisa. Nkuko nanone umunyabwenge mbere yo kugira ibyo avuga abanza gutekereza akarenza ahubwo no gushyira mu bikorwa, ubundi akabona gufata ijambo asobanura ibikorwa bye. Ntacyo wakoze uravuga iki? Kireke ntacyo bitwaye, kuko nacyo ntacyo cyungura abandi cyihariye. Intsinzi igengwa n'imyitwarire ijyana n'ibikorwa bigezaho biyibanziriza. Ibyo bitariho, intsinzi ntayo. Icyagaragara nkayo niyo cyabaho siyo. Mu bantu ku mpembe zombi hahora babiri badahinduka, nabahe? Hari umuhanga n'uzi ubwenge kurusha bose, kimwe n'uw'ikigo cyahize bose. Abo bombi kenshi nta kibahindukaho. Ntuzahitemo kubaho mu mpitagihe, ariko nanone uzayigeho binonosoye, umenye amateka y'ibyabanje, kuko ari ngombwa mu gutegura hazaza wowe ubwawe, noneho wabasha kugira uruhare mu kugena, kuko byo buriya biri no mu bushobozi bwawe bw'imitekerereze. Ikuzo ni icyubahiro ku muntu, si uko utagiraho aneshwa ngo abe yanagwa, ahubwo ubushobozi bwe bwo kugwa ntarambara ari nk'itongi ry'umutsima rihonzwe hasi rikahamatira. Uko aguye akongera guhagurukana imbaduko n'umurava agejuru, boshye umupira uhaze widunda hasi ukaba wasubira ijuru no gusumba ku ntera waturutseho bwa mbere ugwa hasi. Ni ryo shema ku bantu buri gihe kongera guhaguruka nyuma yo kwitura hasi. Kwiga bitagira igitekerezo cy'ubumenyi bushya bwamazwa, ni akazi katagira umumaro. Kimwe n'uko kugira igitekerezo ntihabeho kwiga, icyo ari cyo cyitwa kugira ubumenyi bwageza nyirabwo n'abandi bose impande ze mu byago bikomeye. Ntuzashora abandi mu bintu bwawe utifuza kubarizwamo. Naho umuntu w'agaciro nyako nuhindura intego bwite gutsinda ibiba bisanzwe byaragizwe ibigorana cyane ku bandi, akabikora atanarinze kubitekerezaho byinshi, byaramubereye ingeso. Intsinzi imwe ku yindi ntazanabibona kurinda ageze mu bushorishori. Gutsinda bihinduka irindi zina kuri we. Iyo ukoze ikosa ubundi ntugire icyo ukosora, ibyo byitwa iki? Byitwa ikosa n'ubundi wishakisha ibyo kurenzaho, kuko ubwo aba ari itangiriro ry'andi makosa n'ibibazo bidashira. Kwiga ni ikintu cy'agatangaza mu buzima, cyane cyane ku wahisemo kutazigera bihagarika. Dore impamvu: kunguka ubumenyi bibyara icyizere, icyizere nacyo kikavamo kwiyizera. Kwiyizera ubwawe utabyitsindagiramo ku ngufu cyangwa ntaho ushingiye, ubwabyo uko kwiyizera n'ubumenyi bibyara amahoro. Aya gasumbwa ni iki mu bibaho? Ntacyo. Bikagira kwiga rero kimwe mu by'agaciro gakomeye mu buzima bwa muntu mu isi. Kumenya ukuri n'igikwiye gukorwa. Ntugukurikira uko kuri cyangwa ngo ukore icyo ngicyo gikwiye gukorwa uhore kuri urwo ruhande, nibyo gisobanuro nyacyo cyo kuba ikigwari n'umugambanyi mu bandi no ku mateka nyirizina. Nyuma ya byose ntacyo uzaba waramajije ubuzima bwawe. Mu isi ab'ubumenyi n'ibikorwa byiza bahora bishyiriraho imirongo ntarengwa y'imyitwarire yihariye, nanone biturutse ku buryo abandi bababona cyangwa babafata. Ni impinduka zidashira. Ukora byose buri gihe yirebera inyungu ze, ni nawe utazasiba mu biganiro n'ingingo zimunenga. Nawe ntazasibe rero kubyakira cyangwa kumenya ko ari uko bizamugendekera. Umuntu muzima ntubabazwa no kuba hari intege nke zishyira umupaka ku bushobozi n'ubumenyi bye. So wita ku kuba nengwa n'abandi ko hari ibyo yaba adashoboye, cyangwa nanone ko hari ibyo azanashoboye ariko abandi bakaba batabizi cyangwa ngo banabyemere. Kubona ikintu cya nyacyo byitwa ko ari cyiza mu buryo rusange undi wese yahita yirukankiramo, wowe ibyo ntubikora ugahama hamwe ntushamaduke. Byitwa kwishakamo ingufu z'ubwonko na roho, bisunikira ikiremwa mu kwigomwa cyangwa gushyira mu bikorwa amahame ndakuka n'akayihaye atarengwa. Mm-hmm.
igihe umujinyu uzamutse ni nacyo gihe gikwiye cyo gutekereza ku ngaruka wageza mu nyirawo. Kumenya ibyo uzi n'ibyo utazi ni bwo bumenyi bukwiye. Ntacyo nabasha kukwifuriza kindi gisumba kuba uwuriwe rwagati mu buzima bw'ikiremwa uri cyo. Intego isumba izindi zose yo kugerwaho n'umuntu ukwiye ni ukuri n'ibikorwa bikwiye. Hanze y'ibyo ni ugucirika. Igihe cyose usanze ibyakorwaga ari amakosa kubyigobotora nibwo butwari. Kurenza ikigero muri byose ni bibi, kimwe no kunanirwa kugera ku kigero gikwiye. Nibi bitekerezo byawe ubasha kubishingira ku gihe cy'igenamigambi rihura n'umwaka cyo ngaho shaka imbuto utere. Niba ari kubikora utyo uhuza nibura n'imyaka 10 uzatera ibiti. Naho niba ushobora kwiyumvisha uko imyaka 100 ingana mu buryo bw'igihe n'ikinyejana, ibyo kuba rero hari byo watera imbuto cyangwa ibiti byihorere. Ubwo noneho shishikazwa ahubwo no kwigisha abantu ubuze mu bushore mu bumenyi ku bandi. Igihe ubasha kwigenzura kugeza mu ndiba z'umutima wawe ukahajagajaga noneho ugasanga nta kibi wahishemo, aho none ni iki cyagutera ubwoba cyangwa kukiguhangayitse ntacyo? Kuba waba ugenda gahoro gahoro, ibyo ntabwo ari ikibazo mu gihe cyose ukomeza urugendo nta gahunda n'imwe yo guhagarara ufite. Ubumenyi n'imigenzereze bikwiye si ibintu bibarizwa hamwe, ubifite buri gihe azahorana umuturanyi ushishikajwe no kubimurahuraho uko byamera kose. Diyama ifite inenge n'ubundi ni iy'agaciro kurusha isarabwayi ry'amabengeza ritagira inenge na mba. Naho umuntu w'ubwenge n'indangagaciro zikwiye ntakwiye gutandukana nabyo habe no mu kanya gato nk'ako bifata ngo urya arangize amafunguro ye, uwo bihora bimuherekeza n'ubundi mu bihe by'ikubagaho n'ibyago. Ubushake bwo kugera ku ntego n'inyota yo gutsinda no kugera ku ntego n'ubundi, ibyo nizo mfunguzo nyirizina bigeza muntu ahanyuma heza yabasha kwigezaho. Imbere y'abandi shyira imbere gutanga urugero bakurebereho mu bibafitiye akamaro, ibindi byose nta kidasanzwe ubu bashyiriye. Niba bigaragara ko nta kinini tuzi ku buzima, mwumva hari icyo twakamenye no ku rupfu? Ibyagerwaho byose mu buzima bigengwa n'ubushishozi, ari nabwo mukanisha ugomba kubanza gutunganya no gukarishya ibikoresho bye ngo akazi nako gakunde kagende uko bikwiye. Uvuga byinshi ntagitangira, uwo bizakomeza kumugora n'ubundi cyane kugenzura n'imvugo ye ngo amagambo y'abatagira ingaruka na mba, icyo kiragoye. Ibyo utifuza kugirirwa byose, ibyo nawe ntuzagira abandi ubigirira. Ese uretse kubahana hagati yabo, ni iki kindi mutekereza ko cyatandukanya inyamaswa n'abantu? Ntushobora gushakisha igitabo ngo ugisome, icyo kirangire ntacyo wigiyemo, ubwo nacyo cyaba atari cyo. Birakwiye kuterwa isoni n'ibyo ukora kuruta amagambo uvuga. Iyo hari ukeneye kuganirizwa ntubikore, uwo wowe uba umutakaje. Naho udashaka kugira ibyo yumva, wowe kumuganiriza ni uguta umwanya n'umwuka wawe ku busa. Ntawe uzi gushishoza rero kubana no kwigengesera mu myitwarire ye n'abandi utakaza umwanya we ku busa atyo.
gufata umwanya wo guhura no gutega amatwi umuntu mubi mu bikorwa bimuranga niryo tangiriro nyirizira kuri wowe ryo kumera nkawe. Aho uzajya hose n'ubihitamo uzajyane n'umutima wawe wose n'ibitabi byo ntuzerekezeyo. Nuhundi agasuperi kumuceri ni byiza uzaba umuramiye uwo munsi, ariko ni umunsi nyine. Mu gihe nyamara ni umwigisha uko umuceri uhinga ugasarurwa ukaribwa, aho ni ubuzima bw'uzaba urengeye ubuziraherezo igihe cyose azaba afite cyo kubugumana. Ni byiza cyane gutakariza icyizere inshuti zawe aho gutegereza ko arizo zihemu kukiri kumwe nazo. Ubuzima busanzwe ntacyo bugoranaho, nitwe ubwacu tubuhindura ubugoyi, nabwo bukaboneraho butwitunatuniraho bubizi kubi. Guceceka ni inshuti idatenguha mu gihe uyishingikirije abishoboye, nta kibisumba nabyo. Ni uburyo butatu bwonyine bubaho butugeza mu bumenyi n'ubwenge bikwiye. Ubwa mbere ni ugutekereza, gutekereza ku bigomba kugira ibyo byigwaho. Ubwo ni uburyo bwo kubahwa bufite agaciro gakomeye mu bumenyi. Haza uburyo bwa kabiri, ni ukwigana. Kwigana cyangwa kwigira ku bandi bukaba uburyo bwa kabiri bwiza kandi bworoshye. Ubwo ni ubworoshye kurusha ubundi bwose bwo kunguka ubumenyi. Ku mwanya wa gatatu, ubundi buryo ni ukwigira ku byabaye, ni nabwo buryo noneho busharira kurusha ubundi bwose bubaho. Kuko kenshi ibintu bibanza kukubaho wareba nabi no kukugiraho ingaruka, noneho ukabona kubyigiramo isomo ry'ubuzima. Ni uburyo buruhanije cyane iyo bishoboka, n'ubwo kwirinda mu rugendo rwose rwo kwiga, kuko kwirinda kumva ubonye nabyo bishoboka. Mu myitwarire ibintu bifite agaciro biri ubugira gatatu: hari ubumenyi bukwiye, hakabaho kwifatanya n'abandi, ubwo haba mu kababaro n'ibyishimo, kongeraho n'umurava. Izo ni indangagaciro eshatu zisumba izindi mu byakaranze umuntu. Urupfu ndetse n'ubuzima ubwabyo byifitiye gahunda randevu zabyo zihariye, zigenda mu nzira iteguye neza idacibwa impande. Mu gihe buriya ku rundi ruhande ubutunzi n'ibyubahiro byo bigengwa n'ijuru. Buri kintu mubibaho uko waba ugifata kose cyifitemo ubwiza budasanzwe, kenshi budashobora kubonwa na buri wese. Uko umuntu akomeza gutekereza neza, umwanya we wose akawukoresha ashakisha icyiza, ni nako isi ye iba nziza n'ibimukikije byose ubwabyo bikamuha imigisha. Uwiga ntatekereze, uwo yaraheze, naho utekereza ntiyige, uwo ni umunyabyago kabuhariwe. Biroroshye cyane guhitamo urwango, birabanguka cyane nta kibigoyemo. Mu gihe gukunda by'ukuri ibyo bihinduka ikigoye kidasanzwe ku bantu. Uko niko gahunda y'ibintu iteye mu isi, ibintu byose byiza biragoranye cyane kubigeraho, naho ibibi ibyo bikoroha kubi kubishyikira. Ingufu no kwigira by'ishyanga iryari ryo ryose bizahora bigengwa n'ubushobozi no kwigira by'ingo z'abarituye imbere mu miryango. Mu mvugo ebyiri, umunyabwenge yumva igikwiye, umupfayongo w'ururimi yumva byihuse n'icyacuruzwa n'icyabyara inyungu z'ako kanya. Kuzitakaza nabyo ntibizamutendera. Uzigere nari mucigatisha inkota umuntu utaramenya kubyina, kuko intambara ubwayo ari ubuhanzi nyabwo. Kongeraho ko nguwo haba hari byinshi ubwatazi, byinshi ku by'ubuzima n'intambwe zabwo ubwabyo. Ibyo biteye nko kubyina, ubuzima bufatwa uko. Agahinda ufata umwanya wo kukumva, ukakumva neza cyane, kuko kukirengagiza nabyo bikenya. Nyamara uzirinde nanone guheranwa na ko ngo ube munsi y'ubugome gashegeshana ibiremwa. Ku
kurangwa n'ububasha bwo guhimba no gutekereza ibishya ibyo bisumba kure cyane ubumenyi ubwari bwo bwose na siyansi ubwayo.